Abasinzi. Uyu mwana ni uwo mu rusengero, azi gucuranga. Papa ari kumubaza ngo ugiye gucurangira abasinzi? Ba bahanzi banyu bose se, ba Kinyusi Melody na ba bandi bose, ngo ntibari abahanzi baririmba mu nzu y'Imana? Ubu basigaye birirwa bacurangira abasinzi sha. Uyu mwana we papa arabwiye ngo ugiye, uvuye mu nzu y'Imana, ugiye gucurangira abasinzi. Philanderers who shirk their responsibilities to their families so they can sweat all over each other? Ugiye kurara ucurangira ba bantu baba bataye inshingano n'imiryango yabo, bakarara mu tubari babyina, banywa amayoga? Niba ugiye gucuranga, ibe za mpanga zifite amateka adacumbagira, abantu bahita bumva izo mpanga ari amadage. Mba ngomba kugira ngo navuga ati yagerageje kwiba impanga, banabibone ko ari gucumbagira n'ubutaha atazajya nkanjye. Urumva nakwifuza iki kirenze ibyo? Urumva umusaza w'umuhanzi, ariko ngo ako kabari ndirimbamo bita Messenger, ati ndaririmba bakampa amafaranga, bakampa n'inzoga nkisindira. Umunyabyaha nkanjye n'iki nakwifuza kirenze icyo? Ni nko gukorana na Skol, iguha amafaranga menshi, ikanaguha na byeri ukajya kwinywa. Iva mu majyaruguru ya Chicago gusa, nta handi iyi byeri wayisanga. Icyo gihe byeri ntabwo zabagaho. Hi Skol yamufunguriye Skol mu maso, umusaza arikanga. Buretse kuyisomaho. Uyu musaza agira inyota, ni umusinzi, yarasanzwe ibintu by'ibiyoga by'ibisukano. Abonye Skol Malt arasara. Mfite andi macupa 500 ameze nk'ayo. Ice cold. Anakonje ya Skol Malt. Pay you $40 a night. Ndakwishyura amadolari 40 ku ijoro. And all the beer that you can drink. Unywe na byeri zose ushaka. You act now? I Urabyemeye? finish that bottle in your hand. Ndakureka iyo nzoga uyimare nimba ubyemeye, nimba wemeye kuncurangirira ijoro iyo nzoga. Kubwira ngo mfite umugabo, ntukajye umubwira ngo "Okay, ngo reka nigendere." Ujye umubaza ngo urishimye? Icyana cyose kimubaza ngo urishimye se mu rugo rwawe? Hari igihe rega umuntu aba ari mariye ariko atishimye, ukaba warwicomekamo. Ariko wibuke ko wafashe ururimi rwawe ukarushyira hariya, warangiza ukabikora cyane nyine. N'umukobwa avuze imvugo nyandagazi ati Figured you'd change. urumva rero kubera wankoze ibyo bintu, nagize ngo usigaye unkunda nta blues. Like the people who make it. Ariko ntabwo bakunda abantu bayiririmba cyangwa abantu ikomokamo iyo njyana, aribo birabura. Niyo magambo ya muzehe, ati iriya njyana ducuranga ya blues abazungu barayikunda, ariko ntabwo bakunda ba nyiri iyo njyana, ari twe birabura. And take a words with nodding their heads, stomp Yakwemera ko muzongera kuryamana aramutse amenya amafaranga nari nkuzaniye uri kwirengeshwa. And none of that nice and slow shit she probably giving you now. Shit, she might even let you put your pecker in her mouth. Ashaka guha amafaranga mazima ashobora gutuma noneho umugore wawe azajya kwemerera no mu kanwa. Mana yanjye, ari ibintu mbura uko nsobanura. Reka nikomereze filime. Ariko ubwo njyemba mbazi ko kubera ukuntu mufite ibishegu mu mutwe, muba mwajyanye n'injyana, nubwo njye nyijijwe. You gone, 'cause I'm about to beat the black up for you. Come on now. I don't want.